Ntazasuzugure ikipe bigeze kwa kariya kagera. Oya, mutara, bimeze bite, bimeze bite? Ni bazina wanjye wo muri Rayon bahita agacuma gikona kanaperi cyane. Muzizi iki? Ntacyo tuzi. Njye ntaho navuga ngo umutoza iki, iya mbere avuyemo, tuzanamo iya kabiri, sibyo? Twebwe gutsindwa kwacu, ntabwo iyo ubyaye umwana nawe arapfa, sibyo? Ejo ugatera indi nda, nkubwije ukuri, mama bure nyine agapfa. Icyo gihe ni uko inkera y'abahizi yakomezaga ku munsi w'ejo. Inkera y'abahizi, ikipe President Tournament itorwa n'ikipe ya APR, ku munsi w'ejo yakomezaga, amakipe n'ubundi akomeza kugenda ahatana kakahava. Icyo rw'ikipe ya Bimbiri ni ikipe yazamutse n'ikipe ya Polisi, amakipe yombi anganya igitego 1-1. Amakipe akina atera za penalty, birangira azamu itsinze ikipe ya Polisi Football Club kuri penalty. Umukino wabereyemo igitego cyiza cya Kwitonda Alebaka, bigatsinze rero kuri pasi yaracomekewe ubundi akora penetration, n'undi ateramo ibaho iririnjira hariya ndani ndani muri ekipe mu izamu. Ikipe ya Azamu n'undi Azamu itsinze kuri penalty, rwaje kugombora nabwo igitego cyari gikomereza, ariko komezwe neza na ekipe ya Azamu ganya nabo bagomboye, ariko biranya n'undi ekipe ya Azamu ikuyemo, itsinze kuri penalty, ntabwo ari gukuranamo, itsinze kuri penalty. Saa 12 ikipe ya APR agomba kuba imanuka ihanzwe amaso icya n'ikipe ya AS de Kigali. Birangira ikipe ya APR ibanga igitego cya Prince Rudasingwa kuri penalty hakiri kare. APR agombora igitego kuri bicycle kick iva nayo bita Mamadusi. Gusa APR Football Club itsindwa kuri penalty, irasamo penalty ebyiri, ariko abafana ba APR bose bagashinja umutoza kuba yasuzuguye ikipe bita AS Kigali, ngo akabanzamo ikipe ya kabiri aho kubereza ikipe yakinnye na ekipe ya Power Dynamo. 11 babanjemo rero Rwanda, ikipe ya APR, kugira ngo mbe icyo abafana bita ko ni ukunegeka. Yari yabanje umuzamu bita Ruhamya Nkiko, ashyiramo bita Suwani, aterekamo bita Nduwayi, aterekamo Byiringiro Gilbert Kagege, atekeramo Sekiganda, Richmond Lampe, Mamadou Lamine Ba, Iraguha Haji, Mugisha Gilbert yambaye n'igitambaro cya kapiteni, Denis Omedi ndetse na Bugingo Hakim. Abafana ba APR ati: "Ishyano riraguye, ni gute umutoza agomba asuzugura ikipe bigeze aho ngaho?" Bati: "Ni gute umutoza asuzugura ikipe bigeze aho ngaho?" Rero biraneza ko ikipe ya AS Kigali ibakubise kuri penalty. Muri rusange abafana ba APR barakaye, baragira bati: "Uyu mutoza kandi ibi ni ibintu atangiye kudukorera." Muri rusange ko ibintu bigiye bikomeje kugenda abigorana muri rusange turi abafana b'ikipe ya APR. Iyi match dutsinze Abanyarwanda uko bigenda. Ikintu nabwira Abanyarwanda ni uko nsinzwe n'imvura, urumva neza? Aho Kigali muri mi-temps ya mbere yandomiye, muri mi-temps kabiri ndayidomina, urumva neza? Kubera ino mvura yacuritse ikibuga, imvura yacuritse ikibuga, umuzamu yajya areba imvura ikamukubita mu maso akabura umupira. Niyo mpamvu ngiye ndi kubwira abareyo ntibakajye babyina mbere y'umuziki. Batinye kuza muri rino rushanwa twabatumiyemo, baba ntabwo bakina match amicale na APR mu marushanwa. Ntabwo iyo ari match amicale, iki ni igikombe turi gukinira, twasizeho amafaranga yacu. Ikipe izatwara kino gikombe izatwara n'amafaranga. Rayon Sports itandukanye match amicale n'irushanwa. Ntabwo bize abatipe man, burya abantu batize bararushya, sibyo neza? Abantu batize bararushya. Batandukanye match amicale, batandukanye n'amarushanwa. Cyangwa se kuri ibintu bya Robertinho, sinzi. Robertinho baramwambuye. Rayon Sports yitishyura miliyoni 35, Rayon Sports amanuka mu cya kabiri. Ariko nubwo tureba ibyayo kandi nubwo tubyitayeho, Rayon Sports nikabyina imbere y'umuziki. Gutsinda Pyramids, urumva neza? Abareba bambuze jezi za Pyramids, ariko bazazitwara mu mutwe. Ariko se Nyiragasaza, APR FC, nubwo uri kubijya kure, sibyo, itsinzwe na AS Kigali yari yarushijwe mu mukino, ni ntabwo birimo biragutera? Ntabwo AS Kigali igeze, ntabwo AS Kigali yaturushije, ahubwo bavuga ngo nuko imvura yaguye. Wenda ntuzavuga ngo tumeze nka ba basaza ngo ngo imvura yaguye cyangwa ubucaca, sibyo? Ariko man, APR yakinye pe, bishoboka. Nta kintu nashinze umutoza, nta kintu nashinze abakinnyi banjye. Turakurikizaho Polisi, mutwiteze kuri Polisi. Mu magambo make, uranyuzwe n'ubwo mwatsinze? Njyewe ndanyuzwe. Ikipe yanjye yakoze ibishoboka, ikipe yakoze ibigaragara byose, ikipe yakinye, nta n'ikintu nayifuzaho na kimwe natabonye uyu munsi. Hanyuma Impamvu batinye kuvuga ni uko babonye ibyo umutoza akoze, cyangwa se wasuzugura adversaire uko. Umutoza afashe ikipe arayisuzugura, ashyiramo ikipe ya kabiri, yanga gushyiramo kuri iyi kipe ya mbere yari yayibonye ku mahoro. Urumva, iriya kipe ya mbere, kubera yari yayibonye ku mahoro, yagakwiriye kuba ariyo abanzamo, basi iriya ya kabiri ikaza kujyamo nyuma. Umukino wakomeje ikipe. Kuko reka nkubwize ukuri, ndababaye pe, sibyo? Ndababaye. Umva impamvu mbabaye: mfite inshuti zanjye nyinshi z'abafana ba APR, urumva, kandi turi hariya bababaye pe. Umutoza ntazigere yongera gusuzugura adversaire. Ikipe ni ikipe. APR yateguye iri rushanwa. Mu gutegura iri rushanwa, APR icyo ibiharanira ni intsinzi, gutsinda igakonveka abafana bayo. Ubu abafana ntabwo bishimye kubera ko yabanjemo ikipe ya kabiri. Basi yaza gufata defense akayiyihereza, akajya yashyiramo ikipe ya kabiri, ariko yabahaye defense, ibyo byari bifite umwanya mwiza rwose. Ariko ibintu akoze ntabwo ari byo pe. Nk'umusiporutifu, nanjye nk'umusiporutifu ndi umureyo, n'amaraso yanjye ni ubururu n'umweru, ariko nkanjye nk'umusiporutifu ndababaye, sinjye kukubeshya. Biriya bintu uriya mutoza yakoze, ntazasuzugura ikipe bigeze kwa kariya kagera. Oya, mutara, bimeze bite, bimeze bite? Reyo ni bazina wanjye wo muri Reyo, wahita agacuma gikona baraperi cyane. Muzizi iki? Ntacyo tuzi. Njye ntabwo navuga ngo umutoza iki, iya mbere yavuyemo, tuzanamo iya kabiri, sibyo? Twebwe gutsindwa kwacu ntabwo, iyo ubyaye umwana nawe arapfa, sibyo? Ejo ugatera indi nda. Nkubwije ukuri, mama bure nyine agapfumba ndakarya umure igacuma ibikubwira ikunda ku mutima. Dore kuba n'agacuma bazina wanjye, reka mukozeho ntananyagiwe. Ntabwo tubabaye, bababaye mubareke bababaye. Gacuma. Nkubwije ukuri, isoni mbaze nkubwire. Yamba nkubaze, uretse gatoya. Komeza umbaze. Turi abafana, turi abafana. Cyane, no mu ntara hose. Ukuri kuvuga gutyo, AS Kigali ishyizemo penalite ya nyuma, Rujugira ahise aca hariya na Sarpongo bavuga ati uyu mutoza wacu ibintu akoze ntabwo ari byo. Urumva, Gacuma, urababaye? Umutoza, nkabubwize ukuri, umutoza 11 n'abazunguzayi, 11 n'abazunguzayi no mu mahoro twaba turi kumwe, ndakubwira ngo wowe tugiye kwikubita, urababwira ngo turatsindwa, turakubitwa 1-0, ariko twebwe ntabwo tubabaye. Nkubwije ukuri, gace seri bazina wanjye, mbaze nkubwize ukuri, sibyo? Football sino burage na Barça. Wabonye Real ya 2018 ya ba Cristiano irya ikubita Barcelona 4-1, cyangwa reba Abadage bakubita. Biza n'ibyo ngibyo. Reba Abadage. Muri shampiyona y'u Rwanda. Reba Abadage. Gacuma, reka nkubaze ijambo nk'umunyamakuru. Harya Brazil. Reka mpindukire nkubaze, reka mpindukire nkubaze nk'umunyamakuru. Ubu ngiye kukubaza nk'umunyamakuru, nkubaze nk'umufana. Utabeshye, urishimye? Yewe se, ntabwo mbabaye. Kamasa tuza, ntabwo hari. Mama burenyi, ntabwo mama burenyi none akarya Umva, mbatangariza akantu gato. Abayobozi kugira ngo bose. Tunatahe ejo bundi. Abayobozi bose. Ejo bundi kuri match ya Polisi na APR, uyu mutoza niyongera gukora amakosa. Nk'ayo yakoze uyu munsi kuri AS Kigali. Ibike ni bitatu. Murakoze. Ntacyo dufite. Wowe ntabwo wemeranya na Gaturo. Umutoza wa APR yari kugerageza abakinnyi, yabanjemo ikipe ya gatatu, ntabwo ari iya kabiri ayibanjemo. Arabanza yiga AS Kigali, APR irangije iragombora. Dore ikipe ngiyi ngiyi hano, agomboye byabaye 1-1, byabaye 1-1. Penaliti, penaliti nawe urabizi ni amahirwe, ni amahirwe. Tukaba dufite ikipe nkuru ikomeye cyane. Abareba bari mu Nzovu isa Rwarutabura, urabona yambaye bote mu Nzovu, ni umugoronome, ni umugoronome Rwarutabura, ni umunsi ni ukuvuga ngo yari yarengewe. APR isaha. Ya APR rero ikaba inkera yabo yamenetsemo inshishi, ariko barakomeza inkera kubera ko basize match imwe batsindwa indi. Muri rusange hano tuzabana n'undi uzaba afite amanota menshi mu mikino yose yakinnye. Uwa Kigali atatu yayo ya mbere yabitse, muri rusange yateretse aho agomba kuba ari. Ubwo inkera cyo kumenya nuko iraza kuba ikomeza kuri uyu wa kane, ikipe ya Polisi izakina n'ikipe ya Football Club saa 1 muri Kigali Pele, mu gihe ekipe ya Azamo izabukina n'ikipe ya Kigali ku isaha y'isaa 10 n'undi kuri Kigali Pele. Guhitirwa n'undi umunsi wa nyuma wayo, ekipe ya APR ifite match ya Azamu kuri Stade Amahoro umunsi wo ku cyumweru rero, mu gihe ekipe ya Polisi izabakina ikipe ya Kigali ku isaha y'isaa 9 hariya muri Stade Amahoro, mu gihe hari umukino uri excluded w'ikipe azamutse n'ikipe ya Vipers, wo uri ku ruhande rwo ku itariki 29 muri Kigali Pele ku isaha y'isaa 12. Muri rusange ubwo rero uko bimeze ku bijyanye n'inkera, ubwo isiganwa kuba tumenya ngo ese abafana muri tayari kwa mwajya gushyigikira ikipe ya APR ku munsi wo kuwa kane, kubera ko amatike yo aracyari yayandi, ibiciro biracyari bya bindi kwa n'ikipe ya APR Football Club. Rayon Sports yo iratuje, iri mu bibazo, yihorera mu bibazo, niyo bidahari barabishaka kugira ngo ibeho nyine ifite akaduruvayo. Ubu igisigaye ni ukumenya ngo ese koko Muvunyi yareguye, kuko abantu ba hafi ndetse ba hafi ya Boze bakaba yaramaze kubabwira ati kwisha, ati tutaonana baadaye, tuzabonana umwaka utaha, cyangwa se uzakurikira, cyangwa se uzakurikira uriya, cyangwa se ntawamenya, tuzakumana n'indi myaka 5 tongeye guhurira muri ekipe ya Rayon Sports. Ubwo Rayon Sports yo ikaba iri no kurwana no kugira ngo bikorera akora kwishyura byibuze amadeni ya Robertinho, ubwo n'andi madeni agiye atandukanye ku mpande, amarekitoma ngo bijyanye n'ikesi y'amafaranga nyuma ya Rayon Sports y'u Rwanda, ko byibuze ko ekipe yabo yakunda. Mu gihe ekipe ya Rayon Sports y'abagore yo iri kwitegura kuba yakwerekeza mu gihugu cya Tanzania. Ibyo nabyo ni ibiryo kuba bahanze amaso nyine Rayon Sports kuba yakwerekeza mu gihugu cya Tanzania ukina n'undi ikarikasiyo gukina imikino ya Champions League. Icyo nicyo kiraje inshinga abareyo muri rusange. Tureza mikino ya basketball, imikino ya basketball uyu munsi.